jwe no kongera kuganira namwe mwemurika ino kiganiro cyiza umuntu muzima mukurikirana ku minsi cyane cyane ya gatatu ariwe witwa mirikeredi isaha imwe n'igice z'ijoro no ku munsi wa gatanu wa mwitwa gatanu ariyo vanderedi cyangwa gatandatu w'isabato ariwo isaha z'ibiri z'ijoro muri uno mwanya rero mugiye kuganira na erike nshimirimana ijambo tugiye kuganira rikaba ditubwira ngo umugabo akenewe muri kino gihe gisa nk'iki umugabo akenewe muri kino gihe gisa nk'iki iryo ni ryo jambo tugiye kuganira muri kino gihe kimaze kubona onukara cyuzuyemo abagabo mu ncamo ake babangamiye isi isi bayiteje ingorane nyinshi zitandukanye haba ubwabo bitejeje ingorane baziteza abo babana baziteza n'imiryango yabo ibyo rero bamwe nta bushake babigizemo ahubwo ni satani yabinjiyemo niyo mpamvu umuntu wese w'imana wumugabanya umviriza kuko twese tufise ngo tudufise ariko birasaba ngo twongere tuganire neza umugabo akenewe muri kino gihe gisa nk'iki icyo bita rero umugabo ntabwo kuba umugabo ari kugenda wuzuye inzu ntabwo ari inzu nziza wubatse si intebe za saro minisitiri ziba mu nzu iwawe zo kuba ugenda mu ndege ntabwo ari miduga myiza ufise ugendera mwose uko ubatse rupangu ntabwo ari ari ama projet menshi ufise nta nubwo ari science nyinshi wize soko buri professeur wigisha ibintu bikomeye ku yise ahubwo umuntu wese w'umugabo akenewe muzima afise ibintu miranga binyuranije nibyo kuko ushaka kube naho oba uri mu bantu e, bakora ibintu by'ama recherche scientifique byinshi ariko ushaka kuba dafise imico myiza kuko umwanditsi umwe mu nyamerika yanditse igitabo cyitwa edikasiyo yitwa lnjy yaranditse ngo icyisi ikeneye cyane ikeneye kurusha ikindi cyane ntabwo ari abantu b'ubwenge bwinshi cyane ahubwo n'abantu hafite ibice bitwa nobure karagiteri n'abantu hafite imyico myiza y'agahebuza abo nibo bakenewe cyane ku isi kuko umuntu ashobora kuba azi gukora ibintu bikomeye ariko atuguha indaro yirirwa kubitana n'umugore yirirwa ntazi guha agaciro nyina w'iyiwe nkabana neza n'abandi ku kazi ibyo umuhaye agukorere ashoboye ibyo byose ariko azi gukora n'ibintu bikomeye azi siyanse ariko umugabo mwiza akenewe muri kino gihe niwe tugiye kuganira neza imana igihe yarema mubanze mumenye neza ko yabanjire mu mugabo hari impamvu umugore yaje kubera ibyifuzo by'umugabo n'uyu imana igihe yarema ngo adame ntabwo yigeze anezerewe ntigeze yumva yuko anyuzwe imana ivuga ngo uyu mugabo reka nhinge ndamuremere ubundi mufasha bikwiranye ibyo biri mu gitabo cy'itanguriro igice n'icyaka ari umurongo wa cumi na kabiri ni imana yabyiyumviriye ariko ntabwo umugore ari muri porogaramu zo kuremwa hari hari mu mugabo imana ibona umugabo nta ari etelekomple inkomple imana ibona ntiyuzuye hariho umunezero atazogira naho yategeka ibiri ku isi byose ariwe yabyise amazina ari we yari azi mu nce yari ubwenge bwinshi ariko imana ibona hariho ibyo nawe adashoboye irigira inama iravuga ngo henge hingenda muremere umufasha mu gifaransa banditse ngo ni edesamburabure arwi ni ukuvuga ngo imana yaremyeye umugo yarembye umufasha ariko gufasha umugabo ni ukuvuga ngo umugabo abafise ibintu byamunaniye hano bakamuha ed mu bantu babizi neza kuri shantiye iyo bari kuba rubaka inzu ntabwo umuyede ari umufundi mu rugo umufundi ni umugabo umuyede ni umugore aho rero birakomeye niyo mpamvu iyo hageze igihe ubu ni umufundi ariko akubita abayede abatuka akazi kaba karamunaniye abariye indisipurine ikindi nacyo iyo hageze igihe umuyede ari we akosora umufundi akamwereka aho byagoramye akamwereka aho babyubatse nabi akamwereka aho bavanzi sima nkeya uwo mufundi nawe ibyo akora ntabwo aba abikwiriye waba akwiye kuva kuri shantiyakururuka niyo mpamvu ino si irimo abagabo nabo mpenga bafise ubwenge nk'ubw'abana ahubwo usanga abagore baba ari bo bagirutse cyane iby'umugabo ataba abizi neza ugasanga yamanikashwana n'umugore ngo umugore wanjye arantegeka ngo bigenda gucya kandi ahari ubwenge buke bwiwe akaba ameze nk'uwanditswe mu bitabo cya bibiliya mu gitabo cya samweri ya mbere gice cya mirongo irindwi na gatanu havuga umugabo witwa na ba rigore urugabo ngo gurugoryi rutagira ubwenge ariko rufise umugore w'umunyabwenge niyo mpamvu umugabo wese anteze amatwi n'umugore wese anteze amatwi ndetse n'umwana umuntu wese turi kutuganira muri kino kiganiro akwiye kumenya neza ko umugabo ni umutwe niko biri muvuga ariko kandi ni nkawe fundi. muri Bibiliya haranditse mu gitabo cy'itanguriro igice n’icya mbere umurongo wa mirongo ine na gatandatu ngo handitse ijambo ritubwira ngo haranditse iri jambo rivuga ngo Imana iravuga iti tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe aganze amafi yo mu kiyaga n'ibiguruka mu kirere n'ibitungano n'isi yose n'ibyikwega imana niyo yaremye umuntu ariko yabanje kurema eva gusa bambe adamu iramurema imushira ku isi ategeka ibiri ku isi byose yari ahawe rero igikorwa gikomeye niyo mpamvu yatezwa kuba fise ubwonko bukora neza uyu muntu wa mbere ngo akiremwa uyu mugabo mwiza atari adasa n'abagabo biki gihe bataye umurongo bataye n'ibanga n'ubu muntu ngo yari umugabo ngo afise ibintu bitatu yari afise sante physique yari afise ubuzima bw'impagarike bwiza yari afise ico bitwa e, e, amafacurite mentale ziri normale ubwenge bwiwe bwari buzima buhagaze neza kandi yari afise ijo twa respirituere yari afise mu byinshi yumvire imana akumva yuko kumvira ubushake bwayo kugira imico yayo aribyo byo bituma ashobora kuganza ibyo bintu byo ku isi byose niyo mpamvu umugabo akeneye muri iki gihe bisaba yongera asubirane imico yari yaripfise umugabo wa mbere agire ubwenge buzima agire imico myiza agire n'ubuzima bwiza uyu mugabo nk'uko turi kutubabwira yahawe umugore ariko uwo mugore ari ed ari uwo kumufasha gusa kandi wo kumwongereza umunezero kuko n'imana yabonye umugabo atuzuye mu gitabo icitangura igice cya kabiri umurongo wa mirongo ibiri na kane haranditse ngo n'uwa mirongo inani na gatanu haravuga ngo nicyo gituma umuntu adza wasigase na nyina akabana n'umugore we wakaramata bakaba umubiri umwe kandi uwo mugabo n'umugore wiwe bombi bagenda amenya ariko ntibyabatera isoni hano batweretse neza mu ntango imana yaremye umugabo n'umugore ariko ngo yaremye abantu b'uburyo bubiri iki kintu bigaragaza kucumba neza aha niho abantu benshi batumva hanyuma ugasanga bamana induru mu rugo kuko umugabo atabazi azi urubibe rw'iwe n'ibyo agejwe umugore ntamenye urubibe rw'iwe n'ibyo agejwe abo bantu babiri batazi umuntu wese icyo yaremewe n'ikimurimwo n'imico yiwe n'iby'uwundi ibyo bituma abantu bagongana ntibashobore kuzobana neza icyo rero dushaka kuganira muri kino kiganiro ni umugabo akenewe muri iki gihe gisa nk'iki ni ukuvuga ngo iyi mwana ibuze ngo umugabo ngo azosiga azosiga se na nyina ariko ntabwo wavuze ngo umugore ngo se na nyina ni ukuvuga ngo umugore we waba yabasize kuko n'ubundi nta muhungu aza kuba kwa se kwa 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 se na nyina kwa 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 naho bari mu rupangu rumwe ntibyemewe naho bari mu iyo nzu ntibyemewe kuko adi se na nyina mu gitabo cyitwa gide puratike dedikasiyo familiyare mucikwacike ivuga ngo uramutse midi kukwe batubwira neza ko umugabo n'umugore baba kwa nyina ngo bizotera bino bintu bikurikira ntabwo bazigira bakumburana ngo bamana induru ibyo byose ntabwo byemewe nta muntu nta mugabo n'umugore baba kwa nyina niyo mpamvu robine bivuze ngo azosiga ni umugabo azosiga nayo umugore waba yabasize aho naho ndahavuye uyu mugabo igihe yari aremwe imana yari imuhaye bino bintu bikurikira muri za buri ijana na mirongo irindwi n'umunani yategerezwa kuba guke za buri ijana na mirongo irindwi n'umunani umurongo wa mbere ushobora ku gatatu haranditse ngo hahiguhe uwubaha uhoraho wese akagendera mu nzira ziwe ibikorwa by'amaboko yawe bizogutunga uzo guzohigwa umugore wabazoba nk'umuzabibu w'amacane uri haruguru mu nzu yawe abana bayo bazoba nk'utugeme twaherayo bakikije ameza yawe abana mu rugo bwiza rufise umugabo yujuje bino bintu ni umugabo yubaha imana agendera mu by'imana yategetse ntabwo agendera mu by'irigara rivuga ntagendera mu by'iki gihe ubwenge bw'iwe n'ubuzima azi kurongora buri rugo rw'iwe neza uwo mugabo iyo uba uhoraho akagendera mu nzira ziwe kandi ngo agakoresha amaboko Ni ngo ntabwo ari umuntu wakwirwara ku rubuga no ku ikarata ntabwo ari ahubwo n'umuntu afise ubwenge butuma arondera imfungurwa z'umuryango izi zowutunga n'izizotunga imiryango n’ababanyi n'abandi bantu bo gufasha uwo mugabo yujuje ibyo bintu bitatu agendera mu nzira z'imana akoresha amaboko yiwe kandi uyu mugabo yubaha imana uwo mugabo yujuje ibintu bitatu ngo ibyo bizotume umugore we yamacana ari haruguru ni n'ukuvuga ngo ntabwo bishoboka ko umugore ashobora kugira imico myiza mu rugo umugabo adahagaze neza yujuje ibintu bitatu adafise atubaha imana atagendera mu nzira z'imana kandi adakoresha amaboko yiwe abantu rero bujya ku isi ubushakashatsi bwerekana neza ko ngo ibibi byinshi abagore bakora babitewe n'abagabo ni ukuvuga ngo umugore aza benshi ngo baza ari beza kandi ngo abagore baroroshe ngo guhindura n'aho iyo barimo bafise umugabo mwiza afise ubwenge ngo arashobora kumuhinduriza ngo esumbe aza akazimukuramo

kumva hari ibintu byaguhezemwo kumena ibintu kutabana neza n'abandi kwishyuranisha ibyo bintu byose ngo byinshi ngo bitegwa ngo bitegwa ngo bitegwa ngo n'imibanire mibi y'abagabo n'ingeso zabo mbi ngo zonona abagore niyo mpamvu iyo ushaka kureba iyo ushaka gukiza umuryango ubanza ugakiza umugabo kuko umugabo niwe wa mbere ya imwe bibiri tubwira ngo niwe mutwe rero ku bantu babizi neza abantu bize ibyo twaba bya psikoloji basanga neza ko ntabwo hasara amaguru ntabwo hasara ubwonko amaguru yakiruka. ni ukuvuga ngo umutwe upfuye witwa umugabo bisigaye amaboko kwiruka amaguru akiruka ingingo zikazigira parari ibyo biroroshye kuko umutwe ntabwo ukomeye witwa umugabo hano abantu mugerageze kumva neza abana ntabwo abadzi bo babazi mu mugabo ari mubi ntabwo umugore azokwama ngo agire ingeso nziza amenye kukugororera impuzu amenye kuba umugore yazi kwakira abashyitsi yagukundire nyokowagukundi ibyo bintu byose biragoye gushoboka imbere y'umugabo mubi nawe yamuvunye mu bwenge hano muri kino gihe cyacu eee muri turashaka tubabwire ngo igihe imana yari mu mugabo yari muremye ngo akore bino bintu bikurikira mu rugo bitanu umugabo wese igihe imana yamuremeka mu uwa mbere yashaka yuko uwo mugabo akora ibintu bitanu mu rugo mbere yari umutwe w'urugo rw'iwe icyo ni kimwe mu bakora ba mbere igice n'icya cumi nari mu murongo wa gatatu hatubwira ko umugabo ari umutwe mu gitabo cy'abakora intubambere igice ni cya cumi na rimwe umurongo wa gatatu aho haratubwira iri jambo ritubwira ngo haratubwira iri jambo rivuga ngo ariko ndagomba ko mumenya ko umutwe w'umugabo wese ari kirisito kandi ko umutwe w'umugore ari umugabo umutwe w'umugore ni umugabo ni ukuvuga ngo umugabo ni iki cyose gucira hano iki ni cyo bitwa umugabo nta bundi guhera hano mu muhoho kumanuka amaboko n'ibitigu n'amara byose byose kugira hasi ni umugore ariko nyimba namwe mubibona unyimba unyemba umugabo ari we mutwe umugore nawe ariko igitumba cyose gisigaye kumanuka hasi umugore niwe byinshi umugabo nawe ni gato ariko naho umugore ari we byinshi umugore akaba ari uyu mutwe gusa ariko umutwe niwurimo ubwonko iyo bibiri yivuze ngo umugabo n’umutwe, ntabwo umugabo abantu bisaba babyumve neza umutwe uri kwa maso ni ukuvuga ngo umugabo wese muzima yitwa umutwe ntabwo ari uwo gukubita ibipasi umugore si uwo gukubita inkosha abana si uwo kwirigwa yigiza ikintu cy'igihangange agera mu rugo abantu bakiruka ngo bamuzanire inge akazigaya ntabwo ari uwo kugenda yuzuye inzu n'uwo kugenda ahemye ataganira ntabwo ari aribyo bari bavuze kuba umutwe abantu mubyumve neza ubu yuko abantu sinzi ukuntu babaye iri jambo ngo ni umutwe umugore yamubwiye ati mbuga nba ngenda gukeneye ibya ari wa nkocerege ngo twita turengogenda umutwe ati rero urabona nayo amafaranga yo kuri banki yose nasanze yaravuye kuri konti we sinzi wayajyanye ngo ngo wamugurenze kuzura amaso jowenda umutwe ngo ati rero urabona n'abana ntabwo bakikuraho sinzi y'uba bisaba muze muganira ngo ngenda umutwe uwo mugabo akaba umunyamafuti akitaha ijoro akigira ikintu cy'ikirara ngo ni umutwe ibyo ntabwo ari byo byitwa kuba umutwe kuko iyo haba ubwonko bwacu bwadukoresha nk'ibyo natwe twosaze rero ubu umugabo ni umutwe ajejwe gukora ibishoboka byose umubiri wiwe ukagenda kuri gahunda ariwo bitwa umugore hano haratubwira neza ko umugabo ari umutwe mu gitabo cyitwa inkororose hatwereka ko ubwonko bw'umuntu burimo imigozi myinshi nk'uko twabibigishije hari uba kwiyumvira hari ubujejwe ujejwe gufata ingingo hari ubujejwe gutunganiriza gutunganyiriza abantu bigatuma ubanana neza n'abandi niyo mpamvu rero umugabo yiswe umutwe kugira ngo ashobore n'imibu y'iburi kugutegeka urugo neza aruhe amabwirizwa meza rurinde agungura inama nibyo byari byiswe nibyo byari bivuzwe ku yitwa umutwe icya kabiri ni umutware w'urugo rw'iwe muri Petero ya mbere igice cya gatatu umurongo wa gatandatu haratubwira neza yuko umugabo wese ari umuntu witwa umutware haranditse ngo ko abagore babera bizigira imana kera bagamburukira abagabo babo nkuko sara yumvira burahamwe akamwita umwami wiwe ni ukuvuga ngo umwami ni umutware umugabo wese mu rugo aba ameze nk'umutware aba ari umuntu yubashwe bitewe na bya bintu byose akora uwo mugabo mwiza agereranywa n'umutwe atari wa wundi wo kuza yigize yigize nk'intare umugabo muzima akundanye n'abana akundanye n'umugore azi guhuza imiryango azikuzanira ibyo azi kugirira neza urugo rw'iwe uwo yitwa umutwe ni we gusa kuy'izina ryitwa umwami nawe wenda abagabo buzuye amabwabwa ibyo ntabwo bashobora kwitwa abami ahubwo umugabo yitwa umwami ni umugabo nyine w'umwami nyine yujuje iby'ubwami yitwa umutwe aho rero naho ndahavuga ikindi nacyo umugabo n'umuherezi w'urugo mu gitabo cyayo igice cya mbere umurongo wa gatanu hatubwira neza yuko yobu ngo mu kare tundukarekare nkweze azinduka akagenda gusengera urugo rwiwe agasengera abana akabaragiza imana agasengera umugore we akamuragiza imana urugo rwe rwose yaba aruteretse mu biganza by'imana niyo mpamvu umugabo wese ngo nkona umuherezi w'urugo kujya umuherezi kera wazana igikoko uko aciye igiciro ugatega amaraso agatega amaraso akayamija ku gihuzu cyari gikingira ahera na hera cyane ibyo byaha byawe bikakubva ko akaguhuza n'imana niko n'amasengesho y'umugabo mu rugo imico myiza umugabo mu rugo uko kuntu umuherezi yunga umuntu n'imana ni ko ngo n'umugabo mu rugo akwiye kuba umuntu amasengesho yiwe imico yiwe kugirira neza biwe akwiye kwi arangiraga kuri bishoboka uwo muryango akawunga n'imana biciye mu kurongorera mu by'imana yategetse umugabo icyo n'ikindi cya mbere cya gatatu yari yararemewe kuba umuherezi w'urugo ni ukuvuga ngo ni ukukora ibishoboka byose urugo rwe rukamamo imana ikindi cya kane ni umuyobozi w'abamukomoka ko n'umurinzi wa burugo ibyo byose bibiri byanditswe mu gitabo cy'itangururiro cumi n'umunani umurongo wa cumi n'icyenda aburahamu Aburahamu aburahamigihimana iya murema haranditse ku murongo wa cumi n'icyenda w'igice cya cumi n'umunani cy'itangura haranditse ngo kuko ariwe nahisemwo kugira ngo aze yihanikiririze abana biwe inzu yiwe badzeho kwaruka hanyuma ngo bakomeze inzira yanjye bakore ibiroranye n'ibigororotse kugira ngo johora kuri yaburahamu ibyo namuvuze ko imana kugira kuri yaburahamu ibyo yavuze yamuvuze ko amasezerano yose ashike aburahamu azi we bisekuruzaho azobe azi we byare isaka yategerezwa kubanza kwihanikiriza abo mu rugo akabari akabagyo akabarongorera mu nzira yo kugororoka mu byo imana yategetse akabatunganya bakagira imico myiza uwo mugabo ameze gutyo w'umuyobozi w'urugo rwiwe kandi akaba ari umurinzi w'urugo ibyo byose bipoperanirije mu mugabo ibyo ni n'ibyo yari yararemewe muri kino gihe isi rero imaze kondoneka ari cyangwa akiyijemwo mu gitabo cy'umusiguzi igice cy'indwi umurongo wa mirongo irindwi n'icyenda haranditse ngo ejo nabonye gusa uko imana yaremye abantu bagororotse ariko bo bo birondereye ibyo bigeneye byinshi ni ukuvuga ngo ahari imico myiza hagiye imico mibi mu mugabo ahari kuba kurongora urugo neza hagiye ubujuju hagiye amahane gushwana abagabo babaye gutyo ibyo bituma iyi si yononekara kuri ubwo rwego umugabo wese ashaka kuba muzima akwiriye kubanza kuyihana kino bino byaha byavuze n'umugabo witwa aruferede domise uwo mugabo yanditse ibintu byinshi ku bagabo aravuga ngo bwa mbere baku, e, bakunda kubesha abagabo bakunda kubesha ati tiburya warosa ngahe ngo vyara iub jana kandi miongo biriya bihaye imaraya ibyo nabyo si byo ica kabiri bivuga ko ibyo badafise ati we ndangura no muri kenya n'ibindi bigeze hariya kuri polo kandi ntabyo ikindi bakunda guhindagurika mu byo bavuga ni ukuvuga ngo niyo mpamvu n'urukundo rwabo n'urw'agahararo bakunda guhindagurika arakwemerera ngo nzogenda gusura abo iwanyu hagera ngo ntabwo ujyayo ngo nzoguhike bihagira ati kizane ntacu ikindi nacyo bavuga iri bari ku mutima byose niyo mpamvu na samusoni yamenye ibanga iyo nayo ni feburese ntabwo kuvuga ibiri ku mutima byose nabyo sibyo ikindi kintu nacyo. biyerekana uko batari bagatwikirira amakosa yabo niyo mpamvu n'aho abagabo bakosereza abagore n'abana kugira ubone umugabo muri kino na cacu kandi mwe nabo bo buzuye mu nsengero nyinshi ashobora gukosereza umugore amuhamagara ati ngo umugore wanjye ni ukuri we naragututse jo mwana umbabarire abo bagabo mwe ntabo bihanye bahindutse ntabo ahubwo usanga ari shefu wa corare asenga ariwe nzinduka kare ariko afite amakosa nk'amajana atanu amaze gukorera umwana

bagira ubwibone bubatera kwiyumva ngo ni ugusambura ngo ni ugukubita ngo utahe iwanyu we mushenzi ibyo byose si byo ikindi nacyo icyo abagaye bagitera umugongo vuba ni ukuvuga ngo ikindi nacyo ingeso mbi bafise ukwifuza kwabo bakwerekana vuba ikindi nacyo banyegeza ibihembo byabo abagabo benshi usanga afise n'imoto ikora muri vire wowe utazi akavuga ati uyu mugore ndamurebye buryo umenya fendi ofu bizohinduka akagira ibintu ugasanga kunyegeza umushahara wabo biroroshye ku buryo mu miryango myinshi umugore afite konti yiwe n'ukuntu ahembwa umugabo nabo bameze gutyo bagize divorce ekonomike kuko mu gitabo cyitwa kuperi muniye ze dirabure nk'iyo umugabo n'umugore batagihuriza ku mafaranga bagira isaho imwe bose bayazane bayapangire bose hamwe umugabo ntiyadukiza agenda ni muri radiyo ubundi aguremo simatifone ubundi azaguremo impunzu umugore muri vira ahitendemo ikirato ngo uyamaze ati yagwe ibyo yagenze ngo nihitaneye mu kirato abantu batagihuriza ku mafaranga bayigire hamwe ikintu cyose baguzeyo bacumbikanye ko baba bagize divorise ekonomike ikindi iyo basuzuguye ikintu ntibabinyegeze ubwo ni ububi bw'abagabo icyo nshatse kubabwira abantu mukwiye kumenya neza ko muri iki kintu cyitwa kurondera umugabo akenewe muri kino gihe abagabo bisaba ngo babanze bihana ibyo byaha kuko uko umugabo yari yararembwe ubwa mbere icyaka imaze kuza mu isi yarahindutse aba gutyo niyo mpamvu isi yuzuyemo ingorane nyinshi cyane ariko aho tugeze ni hano umugabo rero kugira yongere abe nka wa wundi wa mbere wa wundi yitwa umutwe w'urugo yitwa umutwari w'umuryango wiwe yitwa umuherezi azi kurongora umuryango we neza umuryango we akawurinda ibibi akawutunga akawurongorera mu nzira zo kugororoka n'izo kwera uwo mugabo biramusaba abe kugira ibyo abisheke ko biramusaba akora ibino bintu bikurikira turababwira bikeya kuko umugabo avugwa ko byinshi n'ibindi tuzo biganira n'ikindi gihe ariko icyo turi kutuganira ni umugabo akenewe muri kino gihe gisa nk'iki icya mbere. turareba umugabo icyo yokorera umugore wiwe icyo umugabo yokorera umugore wiwe mu banyefeso gatanu umurongo wa mirongo irindwi na gatanu haranditse ngo bagabo mukunde abagore banyu ni ukuvuga ngo abagabo bategetswe gukunda ariko iyi jambo riratubwira hepfo ngo nkuko kirisita yakunze ishengere akajya igura mu gitabo cy'abanyefesigice cya gatanu umurongo wa mirongo irindwi na kabiriho haravuze ngo bagore mukumbukira bagabo banyu nkuko mukumbukira kirisito nokuvuga ngo abagore bo muri efeso barakunda ibyimana bakunda gusoma gusenga kubwiriza ku buryo pawulo arebye yasanze basigaye bitwararika ivy'imana gusa abagabo barabahebye aravuga ati nabo n'abagabo nk'uko mw'itwarariki bya yesu none abagore bubu ibyimana bagira nta yo bagira nt 'ubwowoango bagamburukira abagabo abagore bajejwe kugamburuka abagabo nabo bajejwe gukunda nta mugore yategetswe gukunda kirazira kuko urukundo basanzwe barufise kubona yaravuye iwabo ntange nziheze n'impunzu ubwo ni urukundo ariko baguha indwara kutagambuka ariko icyo dushaka kuganira kuko bababwiye umugore ariko turashaka dusesengure neza umugabo umugabo yategetswe gukunda niyo mpamvu mu bintu abagabo benshi barwaye bagira urukundo rw'agahararo iyo abonye indi nkumi abona amenyo yari ihenze. yaba bakuye bakubiye gusa uwo munsi ubundi ajya kumureba muri bamwe baza kureba umugeni yamureba ati bugene ari ihenze iyonza na karalise karalise nawe yamureba yabona ubundi akabona ni ukuvuga ngo abagabo mu bwenge bahama akajagari ko kuguma bacagura niyo mpamvu guhemukira guhemuka bitakibagoye ugasanga umugore aba mu rugo uba mu rupangu n'izindi n'abandi afise nka batandatu ibyo byose ugasanga umugabo atunze abagore benshi abahinduranya nk'impunzi ku mutunzi ibyo nabyo ntabwo byemewe ibyo bya fidele tekonjigare biterwa n'uko abagabo benshi urukundo rwaheze baruheruka bakirondera umugore ariko bageze mu rugo rukaba ruratakaye ibyo nabyo ntabwo byemewe umugabo rero muzima akwiriye kumenya kongera gukunda umugore wiwe ibi biriho igihe yavuga ngo bazoba na karamata, mu gitabo cyitwa gide puratike dedikasiyo familiyare haranditse ngo kajya kara ngo ntabwo kwa ari ukubana gushika ku rupfu ahabwo ngo nugushika mu ijoro ni ukuvuga ngo umugore akwiye gukora ibishoboka byose akavuga ngo ni iki umugabo wanjye anzoje mu ijoro umugabo nawe ati ni iki umugore wanjye anzoje mu ijoro ibyo ni uko mu byo umugabo ari yokora mu gitabo cyitwa tesitimoni izi foru de cyecici volime ya mbere haratubwira neza ngo numwanditse wumunyamerika agereje kwandika ku by'umuryango haratubwira ngo umugabo ngo hari imiti itatu ngo akwiye ngo kuza ngwanywesha ngo umugore wiwe nimba ngo mugororwa abadashaka ko umugore we yaba ibyo wumva umugore ngo ndanihaha ngo birangya ngo bikamwitima ngo urasimbagurika ngo bimeze gutya ngo benshi ngo abagore babiterwa ngo ni batewe n'abagabo ngo urukundo rukeya rwagabanutse ngo iyo miti itatu niyi banditse le parole duse parola fagitireze ni ukuvuga ngo utu tujambo tworoshe nka twa tuzi ki tworoshye amakuru umwiri gute ahejeje ku kugaburuka mubwira urakoze ndabona mwarushe wihangane n'ukuri izo guhemba ayo majambo yari bya byashe na shusho ndagukunda umugore wanjye nta wundi mbona mwiza muri ino si ibyo byarangiye mukironderana ukiri kuramuhenda none ibyo byaraheze eee ikindi ntacu ni amajambo y'urukundo ukamubwira uka ati buri gihe burigiheuranezera ayo majambo yaraheze ikindi naco na majambo yo kumutera umwete ati ati ukamubwira tiukamubwirati ukomera mugore wanje wasase neza no nomunsi wakaranze neza reka tunabwira abantu ko buryano zijye umugabo ntabwo zikwe guteka umuboyi guteka nozieno kwarurawe muri Israele isirayeli ni niy injya zijye umugabo ziteka umugore kuko umugore niweaziibyumugabo ashaka na kantite hamwe na karite ibyo rero byo gusirimuka ntabwo ari byo ikindi nacyo abantu bakwiye kumenya hariho ibintu umugore akunda hari ibintu umugore akunda mu gitabo cyitwa ritineri de kupule haratubwira ku ipaji ya mirongo itatu na gatanu hari ibintu bitanu umugore akunda iyo rero utabikoze ntabwo umugore ushobora kuryoherwa kandi hari n'ibyo hari n'ibyo umugabo akunda umugore atabikoze na we umugabo na we ariko twe turabibwirira ibyo umugore ashaka kugira ngo mwabagabo mwe mutwe muradukurikirane mu bintu mu bikorera abagore banyu icambere rafegisiyo e doti umugore ngo akeneye kwereka urukundo no kugira impuhwe. bw'impuhwe uru rukundo baranditse ngo rukwiye kubonekera mu majambo ku buryo ngo hari ibintu bine bizira hari ibintu bine bizira mu guha umugore agaciro baranditse ku ipaji ya mirongo irindwi na gatatu y'icyo gitabo baranditse ngo nikintu cyose ngo cyo kuvuga cyo gutitura uwo mwubakanye ukoresheje ibihimba bye by'umubiri ngo ibyiso ngo urutwe ngo agataye ngo bitwe nk'amababi y'amateke ngo ari ibyinyo ngo igisura ngo unyine gisa wakirofa we wakijuju we ibyo bintu byose ngo kirazira ngo biba byerekana yuko utamukunda kandi utamugirira impuhwe niyo mpamvu uru rukundo n'izi mpuhe bikwiye kubonekera mu majambo no mu bikorwa ngo mu kumuhudukado ku buryo umwanditsi umwe we yanditse ngo hirazira yuko ngo iyi ngano ihera umugabo ngo adahaye ngo umugore we ngo n'udufaranga duke duko angana kose ngo akoreshe ibyo ashaka ibyo rero nabyo ntitudu amakado kumuganiriza kumutembereza ubona ko hari igihe umugabo atunga umudugu umugore atagenderamo ibyo nabyo ntabwo ari byo ikindi nacyo ni diyaloge ni ibiganiro burya ngo abagore ngo bakeneye ibiganiro byinshi ku buryo ubushakashatsi bwerekanako ngo umugore ku munsi ngo yaronse aho avugira n aravuga 25 by'amajambo umugore nawe akavuga by'amajambo a y'amajambo ngo umugore akeneye kuganirizwa ngo kirazira yuko umusi uhera umugore adatewe inkuru none abagabo benshi muri ino misi babaye nk'ibistati ntibavuga azgusayuko iyazanyrasiyo akaba yarishe ya, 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 amafaranga y'inzu ya sikirini erivare ngo burya yabaye umugabo umugore wotuma umwima injya ariko ukamutera inkuru izo nkuru zisanzwe zaba iz'imibanire yanyu inkuru zisanzwe naho mwogenda ngo mukigira ahantu naho bari ku kiyaga mukanatire mukiterere inkuru zimwe zisanzwe ubu abagabo benshi bavuga bageze ku irigara n'abagore bavuga bageze ku irigara mu ngo zabo ibyago byaracitse ibyoro nabyo ntibyemewe gatatu abagabo bose bakwiye kwizigira abagore bakagira ibyo twa konfiyanse

yita cyane ku by'urugo kurusha uko yita ku bindi bintu byose rero mwa bantu b'imana mwe abantu bakwiye kumenya neza ko umugabo wese akwiye guha umugore wiwe agaciro akamuha agaciro uko ameze ku byo banditse ngo selwiki neme pare defodo rote no pepa direkire reme ntaho umuntu abesha ngo akunde umuntu kandi atemera n'amakosa yiwe niyo mpamvu abagabo bose mu rugo bakwiriye kumenya neza ko umunezero wose w'umuryango

hejuru y'ibyo muri telefone yiwe abantu benshi bafite telefone ku munsi nabandi ariko we nta guterefone ntakuba zingene byagenze ku kazi nyine uri muhira abo basohokana cyane n'abandi ibyo bintu byose ugasanga ariko yaguhaye ibintu by'agaciro ariko we ntaguha agaciro muri kererimana mw'abagabo mwe n'abandi bantu muba mu ngo baba abana mu bitwararike mu baganirize nk'uko byanditswe mu banyefeso gatandatu murongo gatatu ngo murere abana kandi umwana nawe adakubitwa nawe siwe ariko ngo bakubitwa neza ntibabavune ntibabakubitishe uburakari kuko ingeso mbi mu bana naziyo bwozi muba ziyongera bizobazwa umugabo hejuru y'ibyo bibazwa n'umugore hejuru y'ibyo birakwiye yuko abagabo benshi muri ino minsi batakiriwe nka wo kuganiriza abana babo bitewe n'ibikorwa byinshi ibyo bakwiye kubigabanya bagira igihe baganira n'abana babo rero utari umwanya wo kuganira n'umugore ntiyoro nka nuw'abana ibyo rero byose abantu mukwiye kubimenya neza kugira ngo umusheho kubaka ingo zanyu imana rero ni n'am muri ino minsi ingo zimaze kononekara nimureke hongere haboneke abagabo bazima bafise ubumuntu n'ubwenge uwumva yarabyishe abikosore uwumva yararenza urubibe agaruke ingo zifitaniye ibibazo umugabo niwe wa mbere wo guhamagara umugore bakiyunga imana twese biduhe kandi biduhere ubuntu mu izina rya yesu